Ndagusuhuje mukunzi w'Ingenzi TV. Muri Ruhago Nyarwanda abafana b'ikipe ya Rayon Sports biyemeje kureka ibinyobwa bya Skol bakinywera Bralirwa. Bralirwa itegereje ko Skol iri kuri Rayon Sports igahita iyifata bagasinyana imikoranire. Ese ari Rayon Sports na Skol nibatandukana ninde uzahomba? Abagenzura uko Skol icuruza ibinyobwa byayo mu gihugu hose basanga ariyo izahomba. Bamwe mu bakozi ba Skol bashinzwemo ubukangurambaga n'ubucuruzi bagiye kuyitera igihombo kuko baretse imikoranire yabo n'ikipe ya Rayon Sports. Uruganda rwa Skol rundi rukura ikipe ya Rayon Sports rukiyegurira shampiyona y'u Rwanda ruzahita ruhura n'ikibazo gikomeye ubwo hasakaraga inkuru ko uruganda rwa Skol rutera inkunga ikipe ya Rayon Sports nyuma bikaba gufatanya ibikorwa ko rushaka gutandukana nayo. Hatangiye kugaragara ko ibinyobwa byayo bitakinyobwa nk'uko byanyobwaga mbere. Abahagarariye uruganda rwa Skol mu mujyi wa Kigali no mu ntara baganira n'ikinyamakuru Ingenzi Newspaper na Ingenzi.com bagize bati ubwo ku mbuga nkoranyambaga hasohokagaho ko uruganda rwa Skol rwakoranaga n'ikipe ya Rayon Sports rugiye gukorana na shampiyona y'u Rwanda, benshi banywaga ibinyobwa byarwo batangiye kugabanuka. Utubari turiho ibirango bya Skol biba biriho n'icya Rayon Sports. Ubu benshi mu bafite utubari nabo bafite ikibazo cy'uko Skol nitandukana na Rayon Sports ibirango byayo bikavaho bazagira igihombo. Twagerageje gushaka abo muri Skol ngo tuvugane ku kibazo cyabo n'ikipe ya Rayon Sports ntibagira icyo batangaza. Amakuru ava hizewe ngo hari abanyabubasha bategetse Skol gutandukana na Rayon Sports. Ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports nibwo butegerejweho icyo buzavuga mu gihe Skol izaba ibishyize mu bikorwa. Abafana ba Rayon Sports bakundaga ibinyobwa bya Skol kubera ubufatanye bwabahuzaga. Skol niyo izafata umwanzuro wa nyuma, bityo bigaha inzira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports kuyicutsa nabo ubwabo. Iyi ni Ingenzi TV naho ndi Spiridiyo Habimana.